Mana. Urambura. Muraho mama. Amakuru mba. Nta mahoro se. Nta mahoro. Ubuse kuki watwanze? Oya nukuri ntabwo nabaga. Ngaho karibu basi. Yibwirire. Mama ntabwo nabanga pe. Ni amasomo. Bije arabizi ko ntabanga ntabwo nabikora Uyashingiye nanjye ndabizi ntabwo wabikora. Use nayo mbakumbuye cyo kandi mu bitarayindutse. Nageze wowe. Yewe narashaje napfuye urupfu. Oya mama ni ushaje. Wowe uracyari inkumi. Mbese mama warahusha. Hello. Ameza ateze. Ni naramugiye nageze mu rugo mbona ari gusaza. Oya. Ntabwo Mbona ubaye mwiza. Sida umaye kuyama. nagiye kumubonye. Natwe twari turi aho. Mbese urebeye inyuma turi aho ariko ubundi imbere twarashize. Nagize ibibazo bikomeye cyane. Numvishe n'ibiki. Umwana n'ibyo yariye kukumva iminsi ine. Ukasusa. Ntazi yari. Ubwo naryamamo. Ntabwo yakurikaga. Mama nawe uransetse. Kamikubwira nabyo byarabinze. Dore yaragiye akajya kubita iminsi. Nagira ngo araje ndamuhanuye. Ibitutsi yavuga. Mbikubwira. Nta nubwo wazonye. Nta nubwo wazamubabaza. Witane nawe. Mu nzira n'ibikaka. Ndamusubiza n'inshuti yanjye bisanzwe nuko mudana murumuna we. Benita amakuru. Ni meza. Nisi kuri n'ibikapu uri kujya. Yakumva bireba kure. Njyewe ntabwo ubwo yamubeshye ibitutsi yadutse ndi nyina akagaruka akanavuga ngo nige bishe so byonyine ntabwo byaguha isura y'igisubizo yaha abana. mama ntabwo numva ko wareba Benita ngo wumve ko Benita mubona mu kibi. Benita ni amaraso yawe mama. Nibi amutinyuka umubyeyi wamubyaye wamwogeje ngo amutwite ameze amwonsa imyaka irenga ngo atinyuke amubwire umubaza uti kubera iki urara mu gasozi narangiza akubwire ngo niwe wirekure gutinyuka kumbwira ngo nige bishize. mama kwa karebe katagurutse kamenya ubwezi mureka afite ibimushuka. Ese ugize ngo niwe mwese uriya musaza wowe ntabahari nise uko cyatatinyutse ngo ari kubwira. Bitekerezeho umenye impamvu yabitera Benita ko yaravuze ya magambo. Erega nabo ugendana nabo nabo si shyashya bashobora kumujya mu mutwe bakamutera umutima mubi. Benita ndamurenganya n'umwana nta kintu yiziye. Benita ashobora kuba yababazwa n'uko wenda agushinze ibyaha kuko Benita ntazi ngo biva he biturukahe ariko yarabibwiwe. Ako sheri ejo warambabaje. Ese sheri ko nagusabye imbabazi kandi nawe ukazima nkagira ngo ibintu birarangiye nk'ubu bigaruye ibyo Ega byarambabaje. nyine ntangane kandi nanjye navuye ko bitazongera. Akumva rero ugomba kujya gusaba mama wawe imbabazi. Mama none se urabona nakwigana nyine ngo tugomba kujyana tukazimusaba twese. Ngo iki tujyana njyewe. None se urabona nakwitora njyewe nkajya gusaba imbabazi mama ngusize. Ugomba kwijyana. Njye ntabwo naza gusaba imbabazi wanyu kuko ntabwo nabakoye. Nawe ushatse kuvuga ko ari njyewe munyamafuti njyewe nyine tugomba kujyana nawe ugahagarara kigabo ugahagarara mu mwanya wawe ugasobanura uko ibibazo byagenze. Ibyo byibagirwe. Ntabwo najyana na kandi umenye ko mama wamuye mu kintu. Njye nyine se Wowe utari wowe se nyirabayazana. Nyirabaya ako wari uzi ko nanjye nemeye nkanga mama nkashaka we kubera we.
ushatse kuvuga ko ngenda ataye mama wanjye se nkagushaka ndi ikigori nese ibyo birandega mama wanjye je ndamukunda we ngutamukunda se ibyo birandega wabyumvise nawe ugomba kuza tukajyana tutajyanye nanjye ntaho naje ugomba kwijyana ntabwo najyana nawe kandi ubyumve gusa Jimmy nk'ibyo bintu byose uri kunshumuraho jyenyine uzi ko nanagutwitiye ubwo ubugira ahubwo unkora ibyo byose ntibibaho jyenyine ngo ugira ate urwitira umva ahubwo fungo budamo atagira n'umuntu ubyumva uri kumva wabyumvise Jimmy wagiye amagambo umva ahubwo reka nigendere ningaruka urambwira umuntu waguteye uvuze ngo iki urambwira umuntu waguteye nda hari undi se tubana utari ndetse ningaruka urabimbwira nshakira mu ntibazamo kuko nk'ubu wowe niwe namushakaga njye ariko nta kibazo nawe uzarogereta bishoboka kujya hirya ni wowe rero se wabaye gute mama yanjye uriya ni mama mbonye muri kumwe uramwibutse mama none yambonye uje nirukanka kugira ngo atambuke mama turi kumwe ariko ntabwo umenya ko ari wowe se wabaye gute shamba ishondeka aho gusura mama atagukurikira aje kureba icyo uje kureba ugasanga arambonye oya mama ari ntabwo ari bumvire ikibazo mana yanjye ko wabaye gutya ahubwo se ubaheye umva mbo kunzu ya gatatu urenze ikindi cya mbere icya kabiri cya gatatu ni ngoma wowe uzaze kunsura wenyine ariko utari kumwe na mama kandi ntumuneze utamubwira ko ninjye wabonye gusa ubusiga gutinya mama none se uwo mana yanjye we ukuntu umeze nuko nyine meze shabi nzaza kugusura n'ukuri wowe subirayo ukomezane na mama uzaze kunsura ariko uzaze uri wenyine kandi ntumuneze ntabwo ari bumve wangiriye inama kuko uzi ukuntu navuye mu rugo mwiheneyeho mama naho namusubira mu mazi ubuse navuga ko ngiye ujya kumusaba imbabazi ariko mama nta kibazo ikibazo ni wowe ufite isoni ahubwo bisho bazavuga ukansabira mu mazi undi mbana mfite isoni zo kwitwa umuntu nuko nahavuye mwiheneye erega mama ni mama wacu mama yarakubabariye azaga tumuvuga bisho nanjye ubwanjye mfite isoni zo kwitwa umuntu ntabwo namwaka mu maso sinabona n'ibyo reba ubuzima ubayemo wavuye mu rugo uragenda ngo ugiye gushaka umugabo si ubu ngubu nuko gushaka umugabo koko so wagira wabikoze ibishoboka byose kujya gusaba imbabazi gusubira mu rugo none
none se ubwo urumva yankundira nkongera nkaza nicara mu rugo noneho nanatwite. kubera iki se erega ni mama wacu kandi yaradukura mama nta kibazo rwose yarakuraga basi wenda gutumye wowe ubonye uko ibintu bimeze ugende umunsabira imbabazi mumbwirire njye ntabwo nabona aho mbuhira. ugomba gukora ibishoboka byose ukaza kumusaba imbabazi wowe ubwawe mbese umugabo wawe ahubwo genda atanagusanga. hasanga hano hasa ntabwo azi ko ni murumuna wawe kuba se azi ko ndi umugore we ibyo mbona bimubwiye. ntabwo biba wowe ki Genda. nawe utangiye no kunyirukana Ntabwo ari ukwiruka ariko genda atagusanga hano noneho bitumbiye. gusa sinzi mama nyine nza kubishoboka byose umunsi wurize gusa umunsi wurize.